ariko mama hari ikintu nshaka kugusaba. Wazampaye umwanya nkazajya mu isomero ry'umudugudu nkazamenya ubwenge nk'abandi. Isomero? Nta soni ufite mukobwa. Ariko mukobwa ubundi ubwonko niko kunzanira udukwi se kubagarira ibishyimbo se byantezeho. Ndavuze ko none ariko se mama urumva ko ibi ngibyo nibyo koko. Kuzana amazi njye kwikarabira. Koko mama busura abambwira nabinjire kandi irimo amazi. Ariko mana kuki wemeye koko kumvuka muri uyu muru ariko arambuze kujya mu isomero ngo njye kuvoma. Ngenda ariko nta kundi. Siko yatinze na aritebuka. ariko watireke twavuze ko turi bwaze mbere twabandore. Shaka mari byihorere. Ko n'ubungu tuzikivomesha ari munsi y'urugo mama yanyu mu rushya rwo kujya mu isomero. Yo ihangane nakunda bigenza ariko ndazaganira na mama numve ko abimwumvisha. Waba ukoza ariko sinzi ko byapfa gushoboka pe. Birashoboka. Hoshi wowe ahubwo byantunguye mama wawe none harakumerera nabi. Raki nawe uyoboza undi mwana none se kuza ku isomero ni ikibazo ariko ntabwo biteye ubwoba pe. Mama we ejo bundi yaranyishe mubwiye ngo tujyane kuvoma yarantonganyije ngo najye mu murima. Ase Kamariza ko ntacyo avuga biteze. Kamari kumva nawe cecetse. Ibu numiwe pe ari n'ubu yambabaje. Shawe mureke kubijyaho impaka mureke nahe mama atanyishe tuzasubira ejo bundi nimba nyiriho.
Kamari, Karame papa. ugiye he? Ngiye mu isomero. Ugiye mu isomero? Ngaho ujya gusoma rero nta kibazo. Papa nari bagiye hari ikintu nshaka kukubwira. Hari ikintu nshaka kukubwira. Ngaho mbwira. Papa nzi ko mama Arina abuza Arina kuza mu isomero ndetse rimwe na rimwe akabuza no kuza ku ishuri. Amubuza kujya gusoma mu isomero? Mwana wanjye reka mubwire rero. Ndaza gukora ubukangurambaga, sibyo? Hanyuma ngende mbwire mama Arina agere kuri ya mwana ajye mu isomero. Gusoma ni byiza, sibyo? Ngaho nyaruka ndaza kubikoraho ubukangurambaga. Papa ukoze uko sawa. Mwana wanjye azi rwose gusoma ni byiza. Sibyo? We Karame. izina ry'Imana. Uraho neza Suza? Muraho. Muraho. Amahoro. Yego. Muragenzwa n'amahoro se? Ni buhoro. Shika kuri ako gatebe. Urakoze cyane wa mugani, reka nanece. Eko Suza, Karame. umeze neza se? Ndabonamo Imana yaduhaye akavura. Ndaho. Ase wa mugani njyewe. Abana bahaba banagiye he? Abana? Yemwe uko Karame mama. Ari Karame. ubu wagiye he kuno kuza karara nakizenje ubu dutunguye Ntabwo ari ukubatungura. yaba we Suza, urakoze cyane. Ungana na so rwose. ubona n'amakwa ariko nubwo dutora n'imbuto. Suza, Karame. ubu rero ugize na neza, ariko umuntu arinyuze aha ngaha ndimo kwiga, dore mvuye kwa Matiyasi hariya ruguru. Ijyanzwa n'amahoro se? Narinyuze aha ngaha ngenda, ariko ndavuga ati reka ntabwo nanyura ngana naje ngo mvugane nawe. Kuri amahoro se? Ni ubuhoro, ariko ni ikibazo cy'umukobwa wa Aline. Aha. Maze kumenya yuko rwose Aline wawe wamumuje kujya mu isomero nk'abandi bana. Ati isomero bwoko ki? Isomero ni umwana ugomba kumureka akajya mu isomero, akajya no ku ishuri akiga. Ari n'abangaha ari bo banyine. Mama utazaho kwantera utu dushyimbo ureba. Mama utazaho kumvagarira imigozi yanjye yaheze hariya. Oya Suzana, Ibyo ntubimbwira. uriya mwana wawe uragira ngo se amere nkatwe? Ubwo se kutigeze wiga ntabwo uyobora umudugudu. Oya, umwana mureke yige. Ejo reka niwe uzakuvana ku muhini w'isuka. Suzana, nibyo? Wakabimenye? Oya Suzana, uriya mwana n'u Rwanda rw'ejo. Agomba kumurera akamenya ubwenge, akagira iterambere ryiza ejo hazaza he hakaba heza. Hanyuma Suzana rero, reka ngiye ariko usigara ubitekerezaho rwose. Suza, ubitekerezaho. Ngaho bugiye. Nawe waroro. Dore ndashaje, reka ngenda. Ari. Enda mwana, enda nkwereke. Bareka baraba bambwira ubusa. Enda nyandura akagacumu njyane n'icyo giteke cyane cy'inkwari mu nzu. Umenye ko mu gitondo turi bujya gutera ibishyimbo. Gutera ibishyimbo? Ibindi naho utaha.
buriya mwarimu arananshaka njyewe kandi ntabwo yanyu birezona pe njyewe buriya niyo arimo arasobanura ibyo nubwo ndabitari kumva abadodo basanga basangira neza nta kibazo basaza mumeze mute ase ko mara mudakora umva mwana mume mapuze umva Arthur we nakwiha amaboko mani uzi ngo nakoreka mbireke icyo umusaza abwira ntugatikure kandi uri umusaramu urazi mani uyu mutipe mani mubwira ko uruko umwana ngiye gutereta anca inyuma mutware ye urasekeje mbese n'ibyo musaza nyumvira mani ndishimye cyane pe ku buryo mutabyumva gusa mwarakoze we birashaka kwicisha amatsiko shaka mari ni amarira menshi cyane pe gusa mwarakoze imana izabamembere ariko we hari ikintu mumisha uzi ko aribwo amenye ko tuyikundana hari mbwira shaka mari ubu ndishimye cyane pe uzi ko nk'ubu mama asigayemo umwanya wo kujya mu isomero ndishimye wawu ariko kose ni ukuri ndishimye ahubwo ariko ari ni ukuri birakwiye tugomba gukora ubukangurambaga no mu bandi babyeyi abana bo bakabana mu bandi ni ukuri birakwiye tugomba gukora ubukangurambaga tugashinga na club yo kujya dutoza abana gusoma wawu